previously on The Secret. Sarah, please. Ni ko dere ntabwo nakundanye nawe business yo kare mu jambo nari nkundanye nawe tubana nacyo musaba kandi waratekerezaga yuko nari nkurikiye turadufaranga twawe aho se kuzinza igihe muvane shangiye Kigali shaka nakushaka kumvuga ku mabaye so dufotoye nta birenze gusumba ku mashaka kugeza na sara ubushasi uri kuri wa Kuma wanatekerezaga baza kundeba Britain yari no ku mwanya wa nyuma hanyuma se ukimara kumenya ko udasinziriye babari ngereraho wamukubisuruye ku ibindi nushaka uze kunyoheza muri message Chabre nawe uzi kubarisha inkuru oyambwira yewe ubu nta n'ikintu nshaka kumva umva nanjye nyene susu ku byagenze nanjye nashidutse nyine narumukubise ahubwo numvaga narakomeza nkamukubita mpaka kuko sinzana nanjye nakuyomujinye ako nyine numva cyandushije imbaraga nyine kiramfata ubu ndi gukuru urwo rushyi bikansetsa n'ugure ubu se wamuhaye imbabazi ubwiye n'iki se ko yaraje gusaba imbabazi bimenya se nyine uzi ko Bertin nta kindi cyamuzana hano nangize mu mwana bipanganye ntitupanga se ngo Bertin aze kugusaba imbabazi reka ahubwo nyibwirira icyo ari kimuzanye umva nyine ngo yaraza ngo no gusabira Delice imbabazi ahubwo Chabre yambwiye byose uko byagenze hanyuma nyine iyo iyaba Berita atari wa mutipe nyine ukundi tujipo simba nashwanya n'undi mwana aho Kaderise nako nakamara none se si ibyo mpora nkubwira ko Kaderise ibyabaye byose ntago kigeze kicara ngo kabigambirire pe none iyo kazi ko kari kuba kakubabaje ntago kari kubikora asiki Sara n'ubundi uri umuntu mukuru rero guhora nkwinginga ngo bari undi mwana nkemaze kubirambirwa nakubeshye rero kandi naguhaye impamvu nyinshi zatumubabarira kandi na Berthe nawe yakubwiye uruhande rwe rero usigaye n'ibyawe wamubabarira utamubabarira ibyo birakureba Chabre wirakara umva nanjye ubu ngiye kwishakamo impamvu zose zatuma mbabarira Delice shaka uburyo umubabarira rwose cyangwa se umbwire njyewe nzakora uko nshoboye kose ngende mwinginge mugarure aze twibanire niba ntacyo bizagutwara oya umuze nkahora mubona byambabaza ubwo ejo ndashaka kuzajya kwiki mureba hehe ahwaba ahubwo se Chabre ejo wazamperekeje njyewe nongere nsubire mu kira cyaro usubire se wari wagiyeyo oya ntacyo nzaguherekeza ngo mama nagura imvuze kuri mama wawe ninde se wabivuze kuri mama wawe actually yashaka kuvuga ko ndi mama Saranda ya ni mama wa Saranda uyu niwe nyine ni mama Saranda Yesu esha tubabare ntago twari twamenye ntago twari kubaka gutya. No it's okay. Kubaza nta kintu babitwaye. Ahubwo se ntabwo kubaka kibagira umwanda. Reba nk'imyenda yuzuye kuri iyo meza kwende. Ni kuri mutababare kuko kacu kuko kacu twafite.
Bari wabanza nta kibazo gusa rbi ndabizi ko mama reka mbanze mvuge kimbwira nta kibazo mama kuki none waje kuraba sandu utanambwiye mu kubera iki mama rbi umbabarire byanciye kandi urabizi yuko ntajya mpfa kuza hano nabanje kukubwira ubu ntabyo nzi mama ahubwo iki kinyeretse yuko ujunaza mwe nari utigeze umbwira wanyuzwe kubwira kanjye mwamukunda cyane oya shiri urabizi ko ari wowe nuko nyine mba nayize udustress urumva bikanco nyine mama usko usigaye umwana mubi koko albi urabizi ko ibyo bintu ntabikunda uri kunyita gutyo mama reka nkubwire ubundi iyo uje uvuye mu kazi uhita uhitira mu rugo direct hano ukaza ugiye gusubirayo ariko noneho natunguwe no kukubona hano utanigeze unabimbwira pe nonese rbi ubundi ni iki cyakurakaje hano ma ibyo nakubwiye wabyumvise bituma nongera kubisubiramo ubu ushatse kuvuga ko warakajwe n'uko naje kureba sanda na nike ntabanje kukubwira nonese bose abana nabyaye gusa ushatse kumbwira iki ariko rbi urabona ukuntu ubu usigaye umbwira uzamuraho n'amazuru nta n'isoni nanjye ufite manuka usigaye warahindutse pe mpinduka se mpinduka iki reba ukuntu uri gusigaye umbwira nta n'isoni ufite mama erega nawe mba nkumbuye cyane rero kukubona hano ntanabiteganyaga utigeze unabimbwira warangiza ukanambwira nabi gutya kuri warahindutse ababyeyi albe mbabarire basi kuba nawe nkubwiye nabi gusa ariko nawe ntukazabe muri utugambo twose wiboneye kandi albe kuba nkukunda kurusha saranda na anike ibyo ndabizi pe ahubwo nabaye umubyeyi gito ariko nanone ujye wibuka yuko nawe ari abana banjye kandi nkaba mbakunda cyane kereka wenda niba udashaka ko mbakunda kubakunda ntacyo bintwaye ni na byiza kandi nawe ndabakunda cyane nuko rero ntukajya urakara ngo naje nkaza kubareba nakubwiye ntuzongere sibyo aho gusema waretse ugahita wabwira ko tuvukana ngaho se cicika nyine ese ma waje naje nyine ngo tugire ngo se ubwo wamenya ko naje sinayimenye maze nari ndaje nigeza mbwira maze ko maze y'iminota 30 nuse kuki utigeze umpamagara nabanje kwiganirira na Bin shasara ufite mama uzi kuganiriza mama ko wagira ngo usanzwe usenye na Albin nize katangire kubwira ariko aha noneho ndi kwibwira nyine kanda buto yisubize ngo ntande buto basi kizwa inzu wayiki ni kiri guseka bose yivuze ngo ntande buto ushatse kuvuga iki nze ndi wivuze bu ni wowe ubivuze uretse gato nitabe Delice Delibite ndi kwa saranda sha kubera nyine nawe naje ariko ndabona wafunze ubu tuvugana uri hariya tuba uri Kigali niho ndi yewe ahubwo uraza ryari none se kuki utambwiye ko uri buze nyine byanjemo mpita nzi nyamara ndumva ibyawe bitoroshye reka nshake ukuntu mpita nza nkurebe sawa banguka dore nicaye hanze sawa Shali, siko Delice ari hari iwacu iwacu wanjye nawe tuba se noneho usigaye umwibike hariya njye nawe tuba wicaye hanze kandi ni ukubera we yaje atambwiye ariko se Delice aza guhita umusere yagiye hehe
Uko ni long story ubwo nawe. Ni ukuri nzaba nkubwira. Ahubwo reka niruke njye kumureba yicaye hanze. Ntashubwo nanjye reka nguherekeze. Mangaho reba. Ubu ngubu isoni zamwishe kandi maze kumuvuga abaduki. Shasara usuko wataka umuntu nawe gakata cya rwose. Usuko mama Albini nyine ntagi iki ni igiciro tumenyanye. Umwana mwiza. Ya ndabibonye ko ari umwana mwiza. Harya ni wowe Brenda? Yego ni njyewe Brenda. Uyu ni Linda. Oh. Linda we nubwo nkimubona. Ya wowe ni wowe ndabonye kare right? Ya none se ko Musa? Wenda sasa baravukana. Ese mama muravukana? Yego uyu Brenda ni murumuna wanjye. Ya ni byiza. Okay. Niwe Linda? Uriya nawe akaba Brenda. Okay. Mama rero njyewe mbaye ngiye. Okay. Sabe. No se brutiye. Shahara kagamu ndabisengere sha. Baye uvuze neza ko ugiye kureba iyi. Sara nawe ujye umvaho. Ese hano habaye ibihe birori? Kumbona mwese mwambaye neza cyane. Njyewe? Mama usuko nkanze? Ma, garabye ibintu byo nakubwiraga. Ibiki Sara? Ma, kuko Albina ari umwana mwiza, afite n'ikinyabupfura nawe yatangiye kwita mama. Ya, nabibonye n'umwana mwiza cyane Albina. Njye nta kibazo cyanjye reka. Mama, keretse ubundi Albina yaza kuba nka gikuru cyane, twumva nari buzajye neta none mu kumirwa. Umva, nkajye kuruhuka gato, nananiwe. Tsama mama, nta kibazo. Tasubi. Upfuye ho gacwa. Subwo Brara urumva ibyawe nungiye nahita mbikora gutyo gusa. None se Dili, so wifuzaga kuzagaruka inaha Sandara kubabariye? Nta kibazo na kimwe mugifitanye? Yego nyine, ako si ubwo uri kumbwa ngo mpite nsubira mu rugo azaza ahansange. Ndabyumva ko bikugoye pe, ariko ihangane uvunike bwa nyuma, uzagaruke mu mucyo. Chabre, maze igihe kinini nifuza ko Saranda yambabarira. Ubwo rero ikintu cyose byasaba nzagikora kandi neza. Ubwo nyine niba wumva nkwiriye gusubira mu rugo akaza akansanga, ubwo nyine nzabikora nta kundi nabigenza. Ihangane usubireyo pe, kuko mukanya amaze kunsaba ko nazamuhereza kuza kukureba. Urumva yamenye ko uri hano cyangwa tukaza tukakubura byawe ibindi bindi. Ba ntacyo bre, kankate nsubire mu rugo nyine ubwo ejo muzaza muhansanga. Sha ni ukuri ihangane pe, ahubwo se ufite itike. Ntibwo muri kundeba ni ukuri. Wese uri kugenda cyangwa gute none? Ibibazo byo nshaka ko dukina gato. Ariko tese. Urabizi neza kanga ari mu kazi ibintu byo kuzuvuga ngo diru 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 ubwo buryo bwa buza nangaha njye nkina nawe izi diru kandi turi mu kazi. Wakoze gutanga speech no gwitambukije narindi bije. Dore mureze ku isaha y'akazi urengejeho iminota ine yose utakongera kunyikangisha kunyibwirisha uko wiboneye dore nta nubwo rwose nta mikino mfite ubu ngubu bushumi yanjye. Aho narengereye kongera bashumi yanjye. Hakumuri Tesi, utabeshye buriya natabunka koko? Ndi nkwa wabimenya mwana.
kandi ugabona wari uri hari utegereje ko saa kumi n'imwe zuzuruka tuzakuntesha umutwe. Gihorere, uwari kukwereka ukuntu nari nategereje byibuze ngo harengeho umwe, nawe ukanga kurengaho sha. Cyangwa izo diri zanyitaye. Umva se, nyine akusegera hano umubwire. Dada wanjye aba ari mu kazi igihe cyose, nashaka kurya akabona indyo uteka. Ngo se diri irimo aho ngaho ni iyihe? Mwese si ubyumva, kora mu mufuka umpereze njye ku muhanda nshaka akantu mbe ndiye, nawe nashaka burare. Ubu ngubwo ni ubunebwe koko bwo guteka nijoro? Wemereza wenda nacyo cyabyumva. Urakoze umusa. Ese ni umuti w'iryinyo koko? Vipi man? Wapi ariko ngiye gutatu? Ntabwo uca ariko ntaribe. Sawa ni magira ndahita nkubwira. Nuko nyine mu mutwe biba byivanze nyine bikancaho. Urambeshye ibyo ntabwo ari bivuga. Shali, uzi ko Denise ari iwacu? Iwacu ngiye hari. Kwagiye iwacu? Iwacu aragira bitaba iyo.